Yes, tuguhaye ikaze ukurikiye For Free TV. Niba utarakanda subscribe kuri ino channel, iki nicyo gihe kugira ngo ubanze uyikande, kugira ngo uzajye ubona n'andi makuru tuzajya tukugezaho buri munsi: amakuru y'abasitari bakoze ubukwe bakabigira ibanga, amakuru y'abasitari bari mu rukundo mu ibanga, amakuru yose y'abasitari ba hano mu Rwanda n'ahandi uzajya uyasanga usibye hano kuri ino channel ya For Free TV. Wowe icyo tugusaba ni ugukanda subscribe, ndetse ugakanda n'akazogera kari ku ruhande, notification, kugira ngo amakuru yose tuzajya dushyiraho uzajye tuyabona gatanu kuri gatanu. Kuri uyu munsi rero tugiye kuvuga ku bukwe bw'icyamamare cyane Yvan Buravan. Ni ubukwe yakoze ariko akabukora mu ibanga rikomeye cyane. Ni ubukwe butigeze bugera mu itangazamakuru, ni ubukwe yagize ibanga cyane, ariko twe nka For Free TV nta makuru ajya aducika. Ni nayo mpamvu tukubwira ngo niba utarakanda subscribe kuri ino channel, iki nicyo gihe kugira ngo wanze uyikande, kugira ngo uzajye ubona amakuru yose y'ibibera muri iyi showbiz ya hano mu Rwanda. Ni ubukwe bwabaye tariki 26 z'ukwezi kwa cyenda 2021. Ni ubukwe bwabereye hano mu mujyi wa Kigali, gusaba ndetse no gukwa, ndetse baje kuba biyakirira no muri hoteli ikomeye cyane hano mu mujyi wa Kigali. Iyo nta yindi, ni hoteli yitwa Onomo Hotel. Ndetse baza kujya kwifotoreza cyangwa se gusaba no gukwa babikoreye mu busitani bwa hariya bwiza cyane bwa Heaven Garden. Ubu bukwe rero bw'uyu muhanzi Yvan Buravan ni ubukwe akoze nyuma y'aho bagenzi be bose bakomeje kugenda barongora. Abasitari bose bari bashize hano muri showbiz bakora ubukwe. Urebye ni umwe mu bari basigaye bake cyane bari batararongora. Uyu rero, uyu musore cyangwa se ubu yamaze kuba umugabo, Yvan Buravan, yaje kuba nawe avuga ati sinjye wasigara, nawe ahita arongora. Ni ubukwe bwatashywe n'ibyamamare byinshi bigiye bitandukanye, haba mu bahanzi, abakinnyi ba filime, abanyamakuru. Bamwe mu bahanzi rero twakubwira mu bari muri ubu bukwe bw'uyu muhanzi Yvan Buravan, hari harimo nk'umuhanzi Andy Bumuntu, ndetse wari uri no mu bari bamwambariye. Hakabamo umupapa w'umudirector ukomeye cyane witwa Meddy Saleh, ukora amavideo, ngira ngo uwo muramuzi. Nawe rero ari mu bari batashye ubukwe bw'uyu muhanzi Yvan Buravan. Queen Cha, Marina, Igor Mabano. Igor Mabano nawe uheruka kurongora mu minsi ishize, nawe rero ari mu bari batashye ubukwe bw'uyu muhanzi Yvan Buravan. Ni ubukwe bwari bwiza cyane rero. Nkunyuriyemo bamwe mu basitari bakina filime bari bari muri ubu bukwe bw'uyu muhanzi Yvan Buravan, aho twavuga nk'umukinnyi wa filime witwa Bijou. Bijou nawe ari mu bari bari muri ubu bukwe bwa Yvan Buravan, ndetse nawe akaba yari ari mu bari bamwambariye. Umukinnyi wa filime Ketchup, Ketchup wo muri Bamenya, ngira ngo nawe muramuzi, nawe rero ni umwe mu bari bari muri ubu bukwe bw'uyu musitari Yvan Buravan. Nick Dimpoz, Nick Dimpoz ngira ngo nawe muramuzi muri City Maid, nawe rero akaba ari mu bari batashye ubukwe bw'uyu muhanzi Yvan Buravan. Kalisa Ernest rero benshi muzi ku izina rya Samusuri, niwe wari MC muri ubu bukwe bwa Yvan Buravan, ndetse yaje kuba avugirwa Niyitegeka Gratien cyangwa se Papa Sava cyangwa se Seburikoko. Niwe rero waje kuba avugira inka muri ubu bukwe bwa Yvan Buravan. Bwari ubukwe bwiza cyane, bwari ubukwe buteguye neza, bwari ubukwe bigaragara ko kabisa bwatwaye amafaranga atari make cyane. Uyu rero ni umwaka abasitari benshi bakomeje kugenda bakora ubukwe. Ni abasitari bake cyane, ni abasitari bake cyane basigaye ba hano mu Rwanda batararongora muri uyu mwaka. Abasitari benshi bakoze ubukwe, bararongoye. Tumwe mu dushya rero twagiye tuba muri ubu bukwe bwa Yvan Buravan ni uko yaje kuba afata mikoro aririmbira umugeni we indirimbo nziza cyane y'urukundo. Gusa yamuririmbiye indirimbo itarasohoka. Nawe dukeka ko ashobora kuzabikora nka Meddy, ariyo tactique afite kugira ngo nawe azaze kuba asohora indirimbo nyuma, dore ko bisigaye kuri ubu ngubu ari bimwe mu bituma indirimbo irebwa cyane. Nkeka ko ari nayo mpamvu atifuje ko ubu bukwe bwe bujya mu itangazamakuru, kugira ngo nasohora iyo ndirimbo abantu bazabe bafite amatsiko menshi cyane yo kureba ubu bukwe bw'uyu muhanzi, ndetse no kureba uyu mukobwa yarongoye. Yarongoye umukobwa mwiza cyane rero. Ni umukobwa w'umunyarwandakazi, ni umukobwa urangije university mu minsi ishize. Ni umukobwa rero uvuka hano mu mujyi wa Kigali, hariya mu karere ka Kicukiro. Ni umukobwa nawe mwiza cyane mu by'ukuri. Nkwibutsa rero, utarakanda subscribe kuri ino channel ya For Free TV, iki nicyo gihe kugira ngo ubanze uyikande, kugira ngo utazajya ucikwa n'andi makuru tuzajya tukugezaho, dore ko amakuru tukugezaho hano nta yandi wayasanga, amakuru. Aba yagizwe ibanga, amakuru yose nta handi wayasanga usibye hano kuri For Free TV. Niyo mpamvu tukubwira ngo rero niba utarakanda subscribe, uyikande kugira ngo amakuru yose tuzajya dushyiraho uzajya uhita uyabona 5 kuri 5 tukiyashyiraho. Muri ubu bukwe kandi hacuranzemo band imaze kubaka izina, band muri ino minsi iri hit cyane. Iyo nta yindi, ni band yitwa Symphony Band. Niyo rero yaje kubicuranga muri ubu bukwe bw'uyu muhanzi Yvan Buravan. Bwari ubukwe bwiza, bwari ubukwe buhenze cyane, aho mu makuru twakuruye ari uko ubu bukwe bushobora kuba bwaratwaye arenga miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda, kuko urebye iyi myambaro bari bambaye yari imyambaro myiza cyane, amakote meza cyane, amakanzu, amasaha, byari ibintu ubona ko byari biteguye neza, bihenze cyane. Uyu musore rero Yvan Buravan ni umusore udakunze n'ubundi kumvikana cyane mu itangazamakuru. Ibintu bye akunda kubigira ibanga cyane, ntago akunze kujya mu itangazamakuru cyane. Uyu musore rero hari hashize iminsi mike asohoye alubumu ye ndetse n'indirimbo yabaye hit cyane yitwa Aye. Urukundo rero rwa Yvan Buravan ndetse n'uyu mukobwa yarongoye ntago narwo rwigeze ruvugwa cyane mu itangazamakuru, kuko batigeze babyifuza ko byajya mu itangazamakuru kubera impamvu zabo bwite. Gusa amwe mu makuru twagiye tumenya ni uko uyu mukobwa ari umukobwa bari bamaze igihe kitari gito bakundana. Ni umukobwa bivugwa ko batangiye gukundana mu mwaka w'2017, ndetse biganye no muri university. Bakaba rero bari bamaze imyaka igera muri 4 yose bari mu rukundo, ariko batifuza ko byajya mu itangazamakuru. Ikindi wamenya rero kuri uyu mukobwa warongowe na Yvan Buravan ni uko ari umukobwa wagiye muri Miss Rwanda mu mwaka w'2018, ndetse aza no kugarukira finali. Ibyo rero bikumvisha ko uyu mukobwa afite uburanga buri hejuru cyane cyangwa se ubwiza butangaje. Tuzakomeza rero tubakurikiranira iby'iyi couple ya Yvan Buravan ndetse n'uwo mukobwa yarongoye. Wowe icyo tugusaba, kanda subscribe hano kuri ino channel ya For Free TV kugira ngo amakuru yose tuzajya dushyiraho uzajye uhita uyabona 5 kuri 5 tukiyashyiraho ako kanya. Tugushimira wowe wabanye natwe kugeza iyi nkuru irangiye. Imana iguhe umugisha. Ciao ciao.